Mwumvirize bashinga ntahe. Ubundi uyu munsi ngaha kwa paseri, uyu munsi twatwitse nk'i Kigali nyine, twatwitse cyane ku buryo ibintu biri ngaha obobobobobo, buri wese ni ukwiraramangira gusa. Umvirize, ubu wewe unkubise 1000 c'iwawe, ukagenda ugasekura ibifanti byo bibiri, bakagusekura akaguru kose k'inkoko n'amafi ngahari ariyo mwana. Ubundi hano Wumva rero- ibyo bintu wowe uriko urabyumva gute? Umva. Wumva atari ibintu bigezweho cyane? Pacanga? Eh, Kakarame bosi. Se umeze neza, Pacanga? Pasiteri, nawe urantwenza. Meze neza, ubona atari nweri njya ntizabonetse. Raba ingene ndi kuba igisore. Ha, uyu munsi mwese agenge ashi hahi i Kigali. Ariko Pacanga, uranshimisha kwere. Ngindyo zabonetse. Sawa, ntacyo. Aha mubwo mvuze ko ibyo kurya byabonetse, pasiteri agatwenga. Ndabizi ubu ngaha hagiye kuzura abantu benshi benshi. Ubwo ari nohe hagiye kuhuzura rwose, ariko ha, nanjye ndabyungukiramo, ntabwo bancika gutyo gutyo. Kulikitaka, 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 kulikitaka. Chance? Bamubwire madamu wanjye. Ibitenge. None se chérie, ifunguro rya none rigeze he, ko mbona amasaha yagiye erega buriya? Amasaha yagiye, ariko bigiye kuboneka. Ni amazi nayongeyemo makeya, ariko bigiye kuboneka. Kandi gira vuba vuba sha, gira vuba, ngaho genda. Oya, reka mbikurikirane. Reka mbikurikirane. Hama wewe ngawe muza mufatafata ku nzugi za muriko murajya he? Uyu mugabo ntiwahera usa, ntabwo amenya ibyabaye uyu munsi. Habaye iki? Habaye noheli. None se ahubwo ntabwo azi ko twamenyereye kuza hano kwa pasiteri kurya iby'ubuntu? Kamenyero mama yarahiriye mu nzu, kubera ko ari ukuza mukifatira iby'ubuntu. Waje wirukanka n'ibigufu byose, uzi imbeho inyikira ngaha, ariko i Kigali murabizi, ubundi fanta imwe uzi igura ngaha. Twinjire Ahubwo reka wanjye. tugende. Yumviriza. Reka tugende, ariko uva mu Umviriza, je ngaha ndi umuzamu ngaha. Se bite byewe? Wewe urajya hehe? Ako se wa muzamu, ubundi uremera ko twinjiramo hano cyangwa urimo urakomeza kubihakana? Ubu wumviriza, uturutse hirya iriya aho ntazi mu mihanda, nimba no mu makanevu ntabyo ndabizi, ngo uje ngo ngaha ngo uhite winjira gutyo, je ne sais pas. Icyo nkubaza, urareka twinjiremo hano cyangwa ntabwo byemera? Ibyo sindabikunze, ntabwo unyumva wewe. None? Cyangwa reka duhamagare shebuja. Muhamagare shobuja, ubona ari we usanze ngaha ku gipangu, muhamagare. Wowe watubujije kwinjira. Je nta muntu n'umwe aza nkanga ngo ugiye guhamagara shobuja. Kwinjira ngaha muri amasazi ajya muri toilette. Kano Wowe ugomba kivugo. mwinji. Ibyo uvuga urabizi wowe. Umva nkubwire mwana. Iki? We Iki? ave, ntabwo uzunsunika ngaha. Ndashonje wana, ndashaka kurya. Ibyo birakureba nanjye. Nanjye Umva ndababariye, uriko uranyumviriza? Eh. Kugira ngo umuntu afyonyere ngaho uyu munsi kuri iyi noheli, asha buri wese yikoramo inoti y'1000 1000, bikaba ibyo 2000. Nanjye maze nkumva ukuntu bimeze. Fanta ubundi igura ngahe? Fanta igura 800. 800. Eh. Okay rero. None urashaka iki? Nibyo, mwumvirize bashinga ntahe. Ubundi uyu munsi ngaha kwa paseri, uyu munsi twatwitse nk'i Kigali nyine, twatwitse cyane ku buryo ibintu biri ngaha obobobobobo, buri wese ni ukwiraramangira gusa. Umvirize, ubu wewe unkubise 1000 c'iwawe, ukagenda ugasekura ibifanti byo bibiri, bakagusekura akaguru kose k'inkoko n'amafi ngahari ariyo mwana. Ubundi hano Wumva rero- ibyo bintu wowe uriko urabyumva gute? Umva. Wumva atari ibintu bigezweho cyane? Rero hano tumenyereye kurya ibiryo by'ubuntu, nibyo tumenyereye kurya. None wowe rero sinzi ibintu urimo urazana. Ibyo byarahindutse, ubu n'igihe uhari ufata inkoko y'ubuntu, ibifanta bibiri by'ubuntu n'ibindi by'ubuntu. Duza amanyarwanda ngaha niyo je nkeneye. None se ubwo, ariko uyu munsi rero njye ntabwo mbizi ibyo ngibyo. Turajyana umwana. Genda gusize igihugu nta ntege, ngiye nta hakiri. Yego rata, urafise Hari n'ubwenge sha, urafise ubwenge nk'ubwa so Ngiye wakubyara. kurya inkoko. Sécurité, gatwumvikane wose ngiye ko ufite sense wenyine, waretse nkinjira nkirana. Ari inkoko zirimo zirapfa, uriko urabyumva? Zaho zose zokubiswe n'inkuba. Umva ngo umbwire, umva. Gira bwangu uduza, mpa amahera je n'amanyarwanda nkeneye. Banza wumve, uretse amafaranga yabuze, fata no. Sengisi ibifanta bibiri, inkoko yose. Yewe, ni Ariko zana, nta kibazo, wegerayo ha kwa bosi ko ntacyabuze se. Yego sha mushinga nta nanjye reka ngume ndayabasangamo kuri gate bashu uninywera n'amanyarwanda. Ah. Bacanga icyangiza umuzamu i Kigali, subira i Bujumbura, jendi bosi hakomeze haze n'abandi. Umunsi ndayabakuramo amahera y'amanyarwanda, bose amemba, nanjye nanagize ibandari. Ego uyu nawe, wewe kuza winjira gutyo biramupangu, ibyo ni biki? Ushyize hano wowe. Aha ni je muzamu. Hano ni kwa pasiteri, twese turaza. Nk'iyi mborerwa yo ndayikuramwo iki? Umviriza nkubarire, ngaho kwa pasiteri uyu munsi ni ibintu bidasanzwe, n'inkweri. Umviriza muzehe, je ndagutabire, yagezweyo ngaho, wowe ngira ngaha ku ngufu, nta soni ufise. Hamagare pasiteri. Muhamagare, ni muhamagare, nari ngaho hariya mu gipangu, he inkoko zapfuye. Nizere ko mwakiriye umwami Yesu, nta bintu by'ibiyoga n'ibitabi, nawe warabiretse ibintu Cya itabi nararetse rwose, n'inzoga ntabwo nyinywa rwose. Ariko rero uzajya utera intambwe uze no gusenga. Nzajya nza nyine nanjye. Muri iyi minsi nta kintu nari mfite, na n'ipantaro nari mfite ejo bundi barayitwaye. Kongera nibyo rwose, gusenga ni byiza. Ariko uyu munsi nayiguze nyine, ejo nzaza tugenda. Cyangwa namwe sha muri ba bandi basenga kuri Noheli gusa? Pasite, wapi wapi. Wowe uyu munsi nibwo nakubonye mu rusengero. Ese ubundi ntabwo wambonye cyagiye ku cyumweru? Ego ko mana yanjye, ngaho kwa paseri umunsi inkoko zapfuye, amafi yose yari ari mu mazi aguma yigira yose bayazanye ko hama ngo je ndakureke winjire biramupangu ku buntu, ntibishoboka. Je ngaho mpa amahera, je urabona mfise ica, raba raba itama mfise, raba ubusirimu mfise, urabona ndi umukozi wabuze icyo kunywa. Jewe koramu mpa amahera, niyo je nkene n'amanyarwanda nkeneye. Sinavuye mu Bujumbura nje gupyina pyina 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 ngaha ngaha. Ntereza cyangwa umuhamagare paseri abari waza kwinjiza, nawe nazaga kwinjiza forufuri, ntabwo wangendana, ndakurahirira iswere mama, je ntiwangendana, numva ngaho mpaye amanyarwanda. Ko nawe nahaje. Umeze nka wa muhungu wanjye uba aha ngaha, wa muzamu, ariko agiye he wa muzamu wanjye ra ko nabohoze mubona hafi? Muze murebe. Ehe pasite, dore. Oya, ndaje gato, reka mbanze murebe se. Ubanguke. Ako se nkawe ababariye kuko mwajya kwirira uriya muceri. Ujya kurya umuceri watetse aha, winjira ari uko umpaye amahera. Ni ukuri kw'Imana njyewe rwose. Koramo mu Pasiteri mifuka y'iwawe umpa amahera, ibyo ngibyo. Pasiteri. Pacanga. Muraho, muraho. Uraho neza? Yego, amahoro. Uri kubyigana se cyane janja? Nari nje kugusura uyu munsi, ni kuri Noheli, nari nje kugusura nk'ibisanzwe. Eh, waje kunsura? Eh, ngaho karibu. Pacanga. Ngwino mu rugo, ngwino mu rugo tugende. Waje gukora iki ku marembo? Aha naje kugira ngo bose ndinde umutekano hano, ndebe ko no hanze ibintu bimeze neza. Kuko ntabwo mba nkeneye abantu bose baza kubangamira bose ngaha mu rugo rwiwe. Abo bose je sindabakundira. Ngaho ngwino tugende, Ego tugende mu rugo. bose, aha nicyo nkukundira wewe. Murakoze rero rwose mu rugo rwacu kuza kudusura. Mwahisemo neza rwose kuza gusura pasiteri. Gusura pasiteri ni Kuri Noheli noneho byongeye. Kuri Noheli. Yesu yatuvukiye. Yesu yatuvukiye. Ubu tugiye gusangira Noheli. Ariko rero bavana, mbere yuko dusangira, Uri ahangaha uri umuntu w'umugabo. mbere yuko dusangira, reka tubanze twibukiranye icyatumye Yesu aza kuri ino si. Ese hari uwaba abyibuka impamvu Yesu yaje kuri iyi si? Batuwe amazi dukaraba. Nyine hari uwaba wibuka impamvu Yesu yaje kuri iyi si? Murakaraba, nta kibazo. Twese turabyibuka. Murabyibuka. Noneho ntacyo, nanjye reka mbanyuriremo gatoya. Yesu yaje ku isi kugira ngo acungure abantu bari muri iyi si. Noneho arangije avukira mu muvure, murabyibuka se? Umuvure, mu kiraro. Mu kiraro nyine, mu muvure. Ngo ni Betelehemu. Wamubyara se? Buriya bengeramo inzoga cyangwa bengeramo ibitoki? Mu muvura, ni umuvure inka zariragamo bakimara kumubyara, kuko nyine yavukiye mu kiraro, nta gitanda cyari gihari cyo kumushyiramo. Ariko nabonye n'akantu nabonye hari akantu nabonye bubaka gutya kameze nk'iki. Bakita ikirugu. Nuko akikora. Ni ikirugu. Pasiteri, uzi mbona ibintu byinshi Icyo nababwira, gusoma. icyo nababwira rero, nkawe nka Janja wowe w'umusinzi, ndakuzi kugenda. Narakijijwe ahubwo. Ukijijwe none aha ngaha, ukijijwe. Nshaka gukaraba, nshaka gukaraba. Nta kibazo, baraguha. Ahako Janja wabaye, baraguha amazi ukarabe pe. Mbere nabi ariko Chance. ntimukarye mudakarabye. Karame. Tegurira bangutse icyo cyo kurya ndi, bangutse icyo cyo kurya, twakire bano bantu. Kamanzi, Noneho ugiye rero gutoragura ishashi yanjye. Tukiri aho ngaho, urumva mugomba kureka ibyaha, sibyo? Byaha. Ibintu by'amatabi, by'umwihariko mu rubyiruko. Byatwarabiretse. Itabi ryo ntabwo nyinywa, nanjye nararinywe ariko ryari rinyishe. Inzoga nyinshi mu rubyiruko mukazireka. Watuzaniye amazi tugakaraba. Yewe, umuntu ukuntu atangiye kuzana amatama kubera kureka itabi. Kubera None kureka itabi. yasubiraho. Urabona ko nsigaye nanoga ngashya. Pasiteri, dukeneye amazi yo Ibintu gukaraba. by'inzoga bituma Inzoga utamenya twarazibonye. minerivare y'abana. Twarabiretse pasiteri, twarabiretse rwose. Wagize. Chance, banguka, banguka, banguka. Pasiteri nawe. Ibintu by'amayoga. You don't know why it's going on. Mujumba se, pasiteri? Mugubwe neza rwose, abariye ibijumba n'abariye imboga murakoze, abatabiriye namwe mwihangane, sibyo? Ariko rero kuri ibi bijumba, njyewe mpamvu nahisemo kubaha ibijumba, kuri ikijumba ni indyo nziza. Ikijumba gikomeza umubiri, ikijumba cyubaka umubiri. Ibijumba ba sogokuruza barabiriye, bakajya babiryana n'imboga, bikabaha kuramba. Niho rero ayo mafiriti muvuga n'ayo mu mayoneze, ibyo byose ni ibyo kubangiriza umubiri. Ahubwo ibiryo mugomba kurya ni imboga, ni ibijumba, ibintu bifitiye umumaro imibiri yanyu. Hasi pasite, uvugishije ukuri koko, ibi ni byo wari kutuzana cyangwa hari ibindi ugiye kuzana mu kanya tudutegereje? Oya da, ibindi kandi nkubwira ko ibyo ngibyo bidashobora kugera hano. Ibi ni byo biryo bizima. Yonyine rwose nzanarukurukamo pasite agenda cyawe. Mujye murya ibijumba sha.